Shuti mukuri iki kiganiro ndabasuhuje nitwa Gatebuke iki ni cya kiganiro tuganiramo ibitekerezo abanyarwanda batekereza ariko batinya kuvuga mbere yuko dutangira ikiganiro nagira ngo mbasabe abatarabikora mukande kuri ako kabuto hasi ka subscribe mukande no kunzogera iruhande rwaho kugira ngo mujye mumenya ko ibiganiro bishyashya byasohotse ubundi munabigeze no kuri bagenzi banyu mu bakorere share mu duterere igikumwe niba mwabikunze cya like cyangwa se niba mutabikunze n'igikumwe gicuramye nta kibazo ubundi munadusigire commentaire yuko mwabibonye uyu munsi rero dufite umutumirwa w'imena umutumirwa musanzwe mwarabonye muri ibi biganiro ariko utaherukaga nagira ngo atwibwire ye murakoze Claude kongera kuntumira mu kiganiro cyanyu nkuko ba usanzwe nzi n'abandi benshi basanzwe banzi nitwa Prudentienne Seward ndi umunyarwanda wavukiye mu Rwanda ndanahakurira hanyuma nkava mu kwezi kwa gatandatu kujya gushira nyine genocide muri genocide hanyuma nkaba ntuye hano mu Bwongereza karibu Prudentienne ikaze ubwo nagira ngo tuganire n'ubundi kuri genocide bayi muri 1994 utubwire muri make uko ibyo wabayemo icyo gihe na wenda na nyuma yaho ndabizi si ngombwa njyewe kukubwira ko tubivuga byose hano muri iki kiganiro ntacyo nta kitavugwa na tabu noneho ariko si ukuvuga gusa ibyabaye turagira ngo tunavuge n'amasomo dukuramo n'ukuntu twakubaka u Rwanda rw'ejo rutagira genocide rutagira ubwicanyi nk'ubwabaye muri 1994 cyangwa se na mbere yaho na nyuma yaho nagira ngo tunyuriremo muri makeya ukuntu warokotse genocide Claude ga kuvuga uko umuntu yarokotse ni ibintu birebire umuntu ashobora kuvuga ni iminsi itatu kuko jyewe ntabwo nabaye muri genocide iminsi ibiri cyangwa itatu nabaye muri genocide kuva ku itariki ya karindwi kuva ku itariki ya karindwi nyine indege iguye hanyuma nashoboye gusohoka mu gihugu nyine kuri 2024 ndumva kwa gatandatu mvuye aho nari narahungiye ariko muri make umuntu ntawe uruko yagenda bicamo kabiri usibye ko iyo umuntu abitangiye agenda asubira inyuma kuko ni ibintu umuntu atashobora kuvuga ngo abivuge straight forward ni ibintu bitoroshye umuntu yanyuze mu bintu byinshi so nibyo twihanganira ariko wenda tuzajya dukora n'ibindi biganiro ibitaciyeho twongere tubicisheho no kugerageza nyine nk'uko abivuze kubicamo Yeah, so unge nkuko wabimbajije nge genocide yatangiye ubundi nabaga I Kigali nari naranashatse maze gushaka umugabo wanjye yari umwongereza ariko hagataho yari ari hanze noneho ku itariki ya 30 zo kwa gatatu naje kujimuhira njya ku umunsi mukuru w'umwana wa mukuru wanjye wari wabatijwe ariko mpageze bukeye bwaho ngiye gutaha mbona abantu mu rugo bararwaye malaria bikindi noneho ndavuga ntireka banze ndwaza abantu mu rugo noneho mbone kuzasubirayo ari uko borohewe mama yari umuntu w'umukecuru ariko babandi bitaga abakungu wari ufite imyaka icyo gihe ndibuka ko hari ibishyimbo byiza bibengerana bikeneye kubagarwa noneho ndavuga ntireka nshake n'abakozi mufashe kubibagara so ubwo ndangije akazi nyine nawe amaze koroherwa yari ari mu bantu barwaye mpita ku itariki ya karindwi nibwo nari ndimo niyorosora ikirago mvuga ngo nsubire I Kigali hama nari ndyamye mu nzu imwe musaza wanjye wari uryamye mu nzu yindi arampamagara numva asakuza cyane ati ibintu byakomeye ntabwo gisubiyeyo ati Habyarimana bamwishe bavuze ko abantu bose baguma mu rugo ibintu nk'ibyo so narahagumye rero ubwo genocide yatangiye ku itariki ya karindwi ariko twebwe aho twari turi wacu I Butare abaturage bari bishyize hamwe batangiye noneho gushyiraho inama burugumesitiri wacu arabahamagaza aravuga ati mwishyire hamwe mujye hamwe mushyigikirane
noneho abantu twese twari tuzi ko ari intera hamwe na sederi ya mashyaka mashyaka yari yemerenide nyina abajene ba urubyiruko rwa yemerenide rwitwaga intera hamwe n'abandi ba sederi baje tuzi kumva ko ari abantu baje kwica abanyabutare baje kwica abantu bo muri side b'amajyepfo mbabare ndagenda shyiramo ibintu by'ibyongereza ujye unyibuka noneho ubwo byarabaye abantu bakajya bava i Kigali batubwira ati ibintu byakomeye ati n'abatutsi barimo kwicwa ibintu bimeze nabi cyane ati n'abantu batumvikana n'ubutegetsi so noneho abaturage baguma hamwe noneho ubwo ku itariki ya 20 nibwo twaje kubona umwana hari abantu b'abana b'abaturanyi mama yajyaga agaburira bakaza mu rugo nka saa sita ahingutse akabagaburira bagasubirayo ariko ku itariki ya 20 tuza kubona umwana w'umuturanyi uwo mwana yari muri abo bantu nyine mama yagaburiraga n'umubyeyi we ndumva papa yari yaramubyaye mu batisimu ari umuntu twumvikana koko cyane tutabarana none tubona umwana yiriwe mu rugo kuva mu gitondo kugeza nijoro ataha nijoro none ubukeye aragaruka kuri 21 noneho ubwo umwana yirirwa aho atabuja atureba najya mu nzu nkabona aramurikiye umuntu yajya munsi y'urugo nkabona aramukurikiye tukabirwa ibyo ari byo ubwo ku itariki 21 nibwo jenoside yatangiye ariko tuza kumenya ko nyuma nko mu masaha 9 za nimugoroba nibwo twaje umuntu yaje atubwira ati ibintu byakomeye habaye inama y'urubyiruko kuri komine yakozwe n'abandindiri imana n'abandi basirikare baje bavuga ko ibintu hari ibintu bibe nimugoroba hakozwe ati umuntu yaratuburiye ati murarye muri menge ati mwashaka ntimurare no munzu ariko muri iyo minsi abantu twese twararaga mu masaka noneho abagabo bose ari umuhatutsi ari umuntu bakarara kuri bariyeri bazi kuko barimo bari kubuza izo ntera hamwe nyine noneho ku itariki hari akantu uvuze tutasanzwe twumva muri iyo turi kumva ama histori ya jenoside nanjye ndabizi ntabwo ari bishyashya ariko ntabwo babivuga uvuze ko kuri bariyeri habaga hariho abahutu n'abatutsi bari abahutu n'abatutsi na musaza wanjye yayijyagaho bavuga abantu bo bari bazi ko ari abantu bo muri sederi n'intera hamwe bo muri yemerenide baje kwica barimo baje kwica abantu b'ibutare ubwo abantu bose twaririndaga none byageze nimugoroba abagore n'abana tukajya mu kigunda nyine tukararamo ngo bataza noneho bakanyura inyuma bakadusanga mu ngo bakatwica ko yewe niyo nshaka kuvuga ibintu iyo tuvuga ngo intera hamwe nizo zakoze jenoside genda bihakana kubera ko iwacu nta ntera hamwe zahabaga nta bantu bari muri emerenide yari irimo of course yarimo umuyobozi wa komine n'abantu bakeya abandi bose bari abantu bo muri PSD na MDL nibo bantu bari bahari ubirebye so kuko twabonaga turi strong nta n'umuntu wari kunyuramo w'intera hamwe wundi ngo aza twice ubwo rero kuri 21 nimugoroba saa 2 gutyo twumva induru abantu bagenda bavuga ngo power baragenda bajya ku nzu y'umututsi wari utuye kure yacu gatoya twumva barimo barayisenyagura barakubita ibintu noneho ubwo musaza wanjye yari ari kuri bariyeri n'abo bantu harimo n'uwo mugabo wari ufite uwo mwana wari wiriwe waca asa naho aturinze noneho aravuga ati ahita ababwira ati jyewe ati ndumva ibintu bisakuza ngiye kubanza ndebe aho ba mama bari noneho uwo mugabo aramubwira ngo gumaho ndamubwira ati oya ndagaruka ntugire ikibazo ati ikinyirukankana ni igiki mbese yihagararo nawe ifite musaza wanjye uzi kwihagararo cyane noneho araza dusanga ku irembo aho twari duhagaze aratubwira ati mwiruki ati birakomeye ati ni umututsi bagiye kwica ati maze gukurura amakuru neza ati kandi aho ni ahantu hitwaga kwa Teresifori ati niho batangiriye so ubwo ari jyewe ari we na mukuru wanjye n'abandi bana bari mu rugo b'abuzukuru na mama duhita tunyerera tujya mu kigunda ibintu rero mbese burya ari ibintu njya mvuga ngo umuntu Kagame n'ugeze kumva ngo bakuyeho amasaka Claude iriya mbuto y'amasaka nibayikuraho bakayica mu gihugu nabonye barayishyize mu kirangantego cy'u Rwanda bazayirekereho kuko irya n'abarokotse n'amasaka tubikesha amasaka twaributse duhita twirukira mu masaka ubwo noneho ba bandi bari kumwe na musaza wanjye barakurikirana basanga twagiye
So. none se wavuze ngo mwarokotse kubera amasaka ariko N'amasaka hari n'abantu hari n'abantu badukijije, ariko amasaka nayo yagize akamaro kuko abantu twese niho twihishaga. Wanyerera wabonaga umuntu ukanyerera ukajya mu masaka, ntaba akikubonye nduka ukayoga buri ukajya ahandi ukareba nk'umuturanyi cyangwa umuntu ujyaho, ariko wanyuze mu masaka ko ahantu mu nzira hose hari za bariyeri. Ayo masaka ndayashimiye rero kuba yarahishe abantu karoti. Muba mubye mushimira n'amasaka bajye bayashimira mu by'ukuri. Si igikoma gusa. Si igikoma gusa, si igikoma gusa. Ubwo noneho jye na musaza twakoze inama, noneho dusezerana ko tugomba kugenda dutandukanye. Mukuru wanjye n'abuzukuru ba mama bajyana na mama, nanjye njyana na musaza wanjye. Ariko ubwo ngenda ahubwo twagendaga mu masaka, noneho tugeze mu nzira dufata inama ko tugiye kugenda, noneho tukazashaka uko tugera i Burundi, tukazambuka tukazagera tukajya i Burundi, tukaba ariho duhungira. Ariko ntibyadukundiye nyine, ubwo twajyaga mu masaka tukagenda, urabona kugenda utazi ahantu, noneho tukajya kubona tukabona twanasubiye inyuma cyangwa twafashe indi nzira, twajya kwambuka umuhanda yenda tuvuye nko mu murima w'umuntu tukabonamo abantu tukabanza kwihisha, cyangwa tugafata tukongera tukazamuka ku buryo tunyura kure yabo. Hari ahantu twageze rero nijoro duhuriramo n'abandi bantu benshi nyine, masaka baravuga ati murajya hehe ko twatanzwe ko ahantu hose ntaho mujya. Ubwo mu gihe tukivugana twari tugeze hafi y'aho Ndindirimana yari atuye, abasirikare bari be baratangira barasa mu masaka nyine, ku buryo muri iryo joro havumbutsemo abantu benshi, ariko twe twarihishe no mu birere nyine, noneho twumva baracecetse barakomeje. Twari turi ahantu ku muhanda hafi y'iwabo, noneho tuza gukomeza turagenda. Ubwo sinabivuga, ni ibintu birebire ko twamaze mu by'ukuri hafi iminsi 5 mu masaka no mu Kigunda. Ikigunda twakijyagamo ku manywa, ubwo noneho tukaza tukirirwa mu Kigunda tukaza kugenda nijoro. Ariko hari naho twageraga nyine ukaba uri kwita ko hose hari bariyeri. Ndibuka hari ahantu twanyuze njye na musaza wanjye nyine, tubona ahantu ku iteme nyine ryo ku mugezi, bariyeri zirahari, hari abantu duhitamo kujya mu mugezi. Kandi ubwo hari mu kwezi kwa 4 uruzi rwuzuye tunyuramo, none urunana dutwara, ariko iby'Imana tugenda tugundana, tuza gufata ibyatsi turafatana akaboko tuvamo. Urwo ruzi ni Akanyaru cyangwa ni ntabwo ari Akanyaru, ni urundi ruzi. Twaje tutaragera ku Kanyaru, ntitwigeze tunagera no ku Kanyaru, ni urundi ruzi twari tunyuzeho nyine. Ni urugendo rurerure twari twakoze, umva twari tugeze nko ku munsi wa 5. Ku munsi wa 5 nibwo twavuye mu hantu tujya mu Kigunda turaryama, abantu baba batubonye nibwo noneho baje kujya kubwira abishi. Twari tugeze ahantu ubwo bajyaga kujugunya ahantu kwitwa kuki, ahantu hari ikintu kimeze nk'ikiyaga nk'igifunzo bitaga ku Cyamwakizi, niho bajyanaga abantu bose, uwashakaga kujya urundi baramuyobyaga bagahita bagenda bakamujugunyamo. Hari abana b'iwacu bahapfiriye benshi. So ubwo baza kudukura mu Kigunda bajya kutwica, ndibuka batujyana ahantu ku musozi, amagambo batubwiraga sinakwirirwa asubiramo. Batwambura ubusa neza neza neza, imyenda nari mfite utuntu tw'udutenge nari nambaye n'akanigi nari nambaye, abagore batangira kubyigabanya. Nuko musaza wanjye umugabo amuhagaze hejuru n'umupanga, umugabo ndibuka arimo ashaka kunkubita impiri mu mutwe, nifata gutya mu mutwe nti urampora iki? Umugabo yaratigise akajya mvuga ngo ceceka wa kagore, uko ashaka kunyica nkajya mvuza induru. So ubwo rero uko abantu twari ahantu ku musozi, abantu baratubona baravuga ati abo bantu barimo babuza kubica, ati mureke tuze tubarebe. So, ubwo tubaje nibwo abantu hajemo abantu bari bazi musaza wanjye ko yari umukuru wa PSD ku musozi, yaravuga ati none se abo bishi uvuga ni bande? Bari bande? Wenda mbere yuko dukomeza mutubwire kuri musaza wawe bari abishi. Abishi nyine nk'uko mbivuga yewe, iyo bavuga ngo tujye tuvuga interahamwe, bari abantu bitwaga abahutu. Abahutu bahagurukije ati mwice abatutsi, ntabwo ari abahutu bose bishe byakozwe. Ibyo byeyo iyo mvuga genocide sinemera ko yakozwe n'interahamwe, yakozwe n'abahutu ba extremist. Baba extremiste bumvaga ko bagomba kwica abatutsi bakabamaraho. Ibintu tujye tubivuga uko bimeze, aho kugira ngo tujye tubeshya abantu ngo tubabwire interahamwe. Interahamwe abo bana ntibazamenya, banavuka ubu ntibazumva ko interahamwe yari umutwe w'ishyaka
hari n'andi mashyaka yari atandukanye harimo MRND harimo MRND hari CDR hari MDR bose bari bafite urubyiruko rwari rufite imitwe y'urubyiruko so iyo bafatira ino bakavuga ngo ni intera hamwe barimo babeshyera intera hamwe zonyine gusa kuko abandi bavuye muri iyo mitwe y'amashyaka baraza basanga izo ntera hamwe biyita abahutu ko bagiye kwica abatutsi ko FPR yari imi planning ngo kuza kwica abahutu mu by'ukuri ababyitabiriye ni babandi nyine babuze ubwenge noneho baba extremiste bumva ko abahutu bagomba kuva ariko abahutu bose siko bishe urabyumva ariko abaje kunyica ni abahutu abaje kudusenyera nabisi abahutu jyewe niko mbivuga niko nabibonye abantu bajya bashaka ko mpindura story yanjye uko bayishaka ariko nzajya mvuga uko nabibonye oya ni nayo mpamvu urabyumva nibyo ni nayo mpamvu ikintu iyishe nibereyeho no kugira ngo abantu bavuge history yabo yose uko imeze uko bayibayemo bahitamo kutabivuga abona akazi kabo ariko buri wese akagira ijambo akabivuga uko bimeze nta umubwiye ngo bihengeke cyangwa bivuga ukundi komeza wagezaho ngo umusaza wawe bari bazi ko ayobora PSD baraza ati PSD bamwitaga na PSD ati ni wowe koko ati yo atari burya nawe wari umututsi ati reka baranambekera ati ntimundeba ati kuko barambekera ati twayobye ati twari tuzi ibyo ari byo ati none niba basubiza imyenda yanyu ati tubajyanye tubashyira umukuru wacu tuzi nimba bazi ko muri abatutsi icyo gihe murapfa niba azi ko mutari abatutsi murasubira iwanyu twabwira ati twayobye ntitwari tuzi ibyo ari byo twari twavuye iwacu kure cyane urumva hano twari twagenze iminsi itanu none mu kubabwira ko mwayobye donko mweye mwavugaga ko mutari abatutsi so ubwo noneho baratujyana nyine ni nko kutujyana kwa pirato ubwo batunyujije ahantu mu mabuye nta nkweto nari nambaye nari nazitaye mu kigunda amahwa yanyishe ibirenge byabyimbye amaguru yabyimbye urabona kunyura mu bigunda n'ibintu biri gukeba n'imifunzo n'iki byose so ubwo batujyana ahantu tukajya dukandagira ku mabuye ahantu hari imicanga n'imibuye ku muhanda ahantu bita igikore batushyire ngo umuntu wari uyoboye nyine izo ntera izo abo bishe ubwo tumugeraho ariko abantu baduye bana hari umwana wigeze waje azanye n'abantu bafite amacumu bagiye kutwica abantu baraba abari badushyire barabaharigarika ariko umwana bari kumwe arufite nk'inyandiko cyenda arankubita korode arankubita ku maguru arankubita mu bitu ngo nta nubwo uva ndimwe n'uriya musungu uvuga ngo ni musaza ngo wowe ngo agatutsi kaze ngo dore uko gasa ngo dore uko kaze mbese byari bikomeye so ubwo turagiye noneho duhuza guhura n'uwa mugara avuga ati abantu ndabazi atari ko ati ntabwo narinzi identite yabo ati nimo wasubiza iwabo ati niba ari abatutsi ntibarenga n'umusozi so ubwo baradushoreye nyine ariko nyuma yaho hari umugabo waje kuvuga ati nimuze tubave inyuma ariko yashakaga kudukiza ati nimugende muve inyuma y'abangaba hari abandi barimo baducika ko aho twanyuraga abantu barimo babica tubabona nyine n'abantu tuzi nyine ubwo twaje ku muntu yaravuze ati nimutubareke bagende bijyane none aravuga ati nimubona aho mwihisha munyure mu masaka mwihisha ariko ati sinshaka ko mupfira imbere turagenda rero ubwo twaragiye noneho tujya mu masaka tuza kuzamukira ahantu twavuga ngo tujye kwa sogokura aho mama aturuka noneho tugeze mu nzira dusanga imirambo irambaraye y'abantu bamaze kwica noneho umuntu araduhura n'umuntu aratubwira ati murajya he ati ku musozi barimo barashaka icyitwa musaza wawe nawe barimo barabashaka abantu bose bamaze abantu baje kwica hano ni abantu bavuye ku musozi wawe kuko uwo musozi bari wajeho aho mama yari atuye abantu bari banze kwica abandi ariko abantu bavuye iwacu ku musozi aho bitaga mu mpinga nibo baje noneho bazana n'abasirikare bari kwa Ndindiriyimana Augustine baza kwica kuri uwo musozi uwo niwa Ndindiriyimana Augustine ni yari generali ngira ngo cyangwa yes uriya nyine njya mbivuga gihe bavuga ngo waravuze ngo Ndindiriyimana gihe ndavuga ibyo nabonye n'ibyo numvise sinzahakana nari n'ibyo nabonye ni nacyo cyatumye nsigara so ubwo twaragiye sinzi umuturage twagiyeho ndamwibuka ko yari inshuti y'iwabo wa mama tumujyaho tubabarira uduhishe abantu nyine turi hafi kugera iwabo wa mama aravuga ati barimo barabashakisha uruhinja twarinjiye noneho umuntu aba yatubonye tujya mu nzu iwe aragenda abwira abisha ati PSD na mushiki we bagiye hariya ubwo noneho baraza abisha baza biruka tujya munsi y'igitanda mugabo aravuga ati baje hano
atariko ati ndabirukanye ntabwo nari kubahisha ubwo baraje ati banyuzaho mu bishyimbo bariruka bajya mu bishyimbo bajya mu masaka twe tuguma munsi y'igitanda ubwo twahamaze nk'iminsi itatu tujyaho iwabo wa mama nyine bari noneho hashize iminsi nk'ibiri mpari abaturage baza kuvuga ngo tukumva baravuga ngo ndindira imana ngo yatanze ihumure ngo avuga ko ngo abantu ngo abagore ngo babareke kubica ngo ari kumugore umugore ngo utwite ngo na ngo n'umugabo wese ngo babice ngo ko ngo utwite batazi icyo atwite so ubwo noneho musaza wanjye aho yarari yarambwiye ati wowe nibwo bavuze gutyo wowe fata noneho profita ugende kwa burugumesitiri we ko yaguha akarangamuntu ko nta ndangamuntu agiraga ubwo noneho ndagenda burugumesitiri yaradufashije afashije abantu benshi no kuba twararokotse ndabimushimira nibwo yafashije ampa indangamuntu sona naje kuva mu cyaro njyewe ngi Butare njyaho tante yari atuye yari umuntu wigisha muri groupe scolaire mpamara ibyumweru bibiri ariko nawe batangira kumuteraho hejuru bavuga ati urindiye interahamwe ubitse uribitse inkotanyi ubitse inyenzi niba ari umuhutu nagi wabo uwo mu rukundo ndamushimiye waguhaye indangamuntu yafashije ntabwo wavuze imbere ugitangira ko uwo mu burugumesitiri yari ari muri emerenide yari emerenide yitwaga Kabeza Charire yari umuntu wari umudokiteri kwaza kuba umuntu yari emerenide nyine kubera ko yari umuntu wo mu butegetsi ariko hari umuntu wumvikanaga n'abaturage bose yarasabanaga ndavuga no mu bukwe wanjye rwose yari ahari yaje mu bantu basabaga yari umuntu wumvikana n'umuntu wari we wese na hari n'abatutsi bari muri emerenide kubera ko bakurikiraga uwo Kabeza Charire so ubwo nyine nigira inama yo kuva kwa tante ko bari batangiye kumanase nyine ngo bamwice bamubwira ko acumbikiye ngo inkotanyi ko ngo inyenzi ko niba ngo ndi umuhutu kazi ngomba gusubira iwacu noneho habayeho kugira ngo mpagume nawe bamwice reka ntahe nsubire ku musozi njye kwicirwa iwacu n'abantu bazamenye ko napfuye ubwo rero naragiye ngeze kuri groupe scolaire ndimo nzamuka ndagenda nkura n'umukobwa nari nzi umuntu w'umukobwa witwaga Epiphany wari umunyakigali ariko nta nubwo twari inshuti uwo mukobwa usibye ko twari tuziranye arambona akimara kumbona umutima uramusimbagira ubwoba nanjye mubonye umutima uransimba ko nari nzi ko yapfuye nawe azi ko napfuye turacyariho ndacyariho ati ni se wowe witi ko mbona wambaye iforoma wabaye umuganga ryari ati njyewe ati nanjye hari abantu b'abasirikare b'inshuti zanjye nyine bamvanye i Kigali ati baraza ati banzana hano ati ubu bancumbikiye hariya muri groupe nyine ati aho twakira abashyitsi abasirikare bakomerekeye ku rugamba ati bufasha abaga nyine kuvura abo basirikare kwakira inkomere ati ese wabite ni njyewe ndatashye narihishahishe nagiye mu bigunda narimaze iminsi kwa tante bamujujubije ko ngomba kuhava none ndatashye ngiye mu giturage banyice arambwira ati woyahoye ati sinshobora ati ngize imana koko mbona umuntu witwa ko ari umututsikazi nari nzi kandi akiriho nkure kugenda ati ndakora uko nshoboye nawe uze muri groupe scolaire ati hari abatutsi bahari benshi ati bahahungiye ati nanjye ndiho ndi ati ndakora nyine nkajya kuvura abo basirikare ati nkafasha abaganga ati icyo bankorera ni ukumpemba ibiryo ati noneho nkabona naho ndara ati noneho nawe uzaza urara aho ndara ati n'ibiryo niba bizana nzajya nkugaburira arabaza ati umuntu wanjye ashobora kumuha umukuzine wanjye ati namuzana none wari uhagaze ku rujya ati kere kutanze 500 njye nta mafaranga nari ngifite ayo nari mfite bari barayanyambuye nyine kera aho mu giturage nari ndi noneho aravuga ati 500 ndabifite ahita bitanga ninjiramo ubwo yaragenda nyine agakora bakaduha ibiryo harimo n'abagore b'abasirikare nyine tukarya noneho ubwo haje kugera aho ngaho interahamwe nyine mumbari interahamwe ndagenda ndikura ko ndiryo jambo nashaka kurirwanya abicanyi b'abasirikare harimo n'abandi b'abasevile bazaga bakadaha abantu nyine bakajyana bakabica bakabicira ku Kabutare ku ishyamba i Butare aho bari barucukuye imyobo none abo bagore b'abasirikare mwabanaga barabahe basirikare bari abasirikare basanzwe nyine bari baragiye bava za Kigali bahunze abandi
barahungishije abagore babo barabavanye ku rugamba baragiye ku rugamba ariko bazana abasirikare kure y'Ikigali nyine ngo babaho ngaho ntabwo ari abasirikare b'inkotanyi uri kuvuga oya ni abasirikare ba kera ku ngoma nyine y'abatabazi yekomeza ubwo rero noneho ngo barazaga bagatwara abantu nyine bakajya kubica ku kabari. Barazaga bagatwara abantu mu ijoro bakabatwara nyine bakajya kubica b'abatutsikazi n'abatutsi bari barahungiye muri groupe scolaire harimo n'abana bo muri Croix Rouge baba barababana b'ifubyi nabo benshi barabatwaye bamwe bararokotse ariko abandi barabishe noneho baraza rero baza kudutwara nyine nanjye baranjyana n'abantu bari bamaze kumenya nyine noneho baraza batujyanye mu ishyamba mu ijoro hari nko saa mbiri z'ijoro twari nk'abantu nka 50 batujyana ku Kabutare ahantu ku cyobo badushyira ku murongo hari abishi nyine bari kuri icyo cyobo bazengurutse bakajya bafata umwe bakubita icyuma bakubita imipanga bashyiramo ntawe barasaga ngo batavuze induru zitavuga haba nabo bakubitaga ibyuma nyine ntibabahwanye bakajugunyamo gutyo so ubwo ndi ku murongo na nyine ndi ntegereje ubwo inyuma yanjye hari nk'abantu batatu noneho interahamwe umwisha aramfata agiye kunkubita icyuma aravuga ati urajye he arahagarara gatoya ubundi yahagarara agafata papa agakubita washyikiye abikoraga na vuba kugira ngo birangire bari bafite ibyuma bityaye nyikubi nuko aturajya yafashe akaboko n'amaraso ajejeta turajya he nje kwicwa ngo uri umututsi hindi umututsi bati niba uri umututsi utari umututsi ijya kuhana anshyira ku ruhande afata abandi batatu bari inyuma arabica nongo warabyemeye ko uri umututsi narabyemeye kuko no munaho bari banjyanye bari banzi nyine nari natungiye n'agatoki n'abantu bari b'iwacu bari bamaze kumenya ko ndi bakaza kundeba so noneho ubwo arambwiye ati hagarara ndahagarara abandi barabica ati abandi ati uwo nguwo kutamuhitana ngo tugende aravuga ati uyu muntu ati namurebye asanga ntagomba kumwica ati nutamwica ntasubira akagenda akavuga ibyo tudukora ati n'akazi ati none se ubungu ati atabo abasigaye nyine nibazi ko nibabona abandi batagarutse ntibamenya ko mwabishe ati ntawe niki umuntu ati simuza ati kandi umuntu ndabona ari marayika ati simwica ubwo baratonganye ariko arabaganza n'abaragari n'umuntu ufite ibigufu arabaganza aranga ati ndagusubiza iyo bagukuye aranjyana asubiza aho twari turi noneho wa mugore arambona yari arimo arira nyine yumiwe arambona tugarutse ute abandi barabishije ndagarutse nuko turaryamye mu gitondo uwo mwishi yaragarutse anzanira umukati umwe ati nje kurako mushiki wanjye akiriho ati marayika mutagatifu ati uzagukoraho nzamurangiza ubwo noneho yampawe umukati tujyana no mu nzu sinanariye nari numiwe nyine urabona iyo wagiye mu bintu nk'ibyo n'ibyo kurya ntubukibishaka so ubwo twagumye aho ubwo ntiyongeye kugaruka nzaniye umukati ntiyongeye kugaruka hashize nk'icyumweru nyine ntamubona aribwo noneho twaje kubona abazungu babiri bari baje nyine Butare umwe ari uwo muri Terre des Hommes undi ari uwo muri Catholic Relief Service noneho uwo mukobwa yegera uwo muzungu umwe yari umuntu uzi guparangana cyane ari umukobwa rwose ushabutse yegera abazungu arabatereta turashaka ko muzatujyana ati ndi kumwe na kuzine wanjye natwe muzatujyanane n'abana ahubwo ati birakomeye atari ko nimubona tuzanye bisi namwe muzurire twaragiye nyine abana bari bamaze kuvanaho muri groupe babashyize modoka natwe tururira tugeze rero ku mupaka w'i Burundi dusanga abantu nyine babishi harimo n'uwo bitaga ngo numva ari umuhungu wa Nyiramasuhuko wa Pauline wari umuntu nyine wari warakamejeje nyine avuga ngo yari ahagarariye abicanyi nyine uwo ni umwe bita Shalom yee ubwo noneho ari ati mwangegera mwe ati murajya ati abana baragenda ariko bakuru ntibagenda babwira zunga ati ntabwo tubemera ko mutwara abantu bakuru ngo twarimo turi abantu harimo njyewe n'uwo mudamu n'abandi bantu b'abakobwa n'abagore n'abagabo nka babiri ati murajyana abana abandi turabakuramo turabagaburira amafi hano mu Kanyaru batangira kuvugwa nande uwabivugaga ni nde uwo
hari umusharomu harimo n'abandi bantu nyine benshi cyane bari kumwe nyine bafite amacumu n'imbunda n'ibyuma byose nyine bari bahagaze kuri bariyeri ku kanyaro nuko ngo baragarurira amafi ubwo noneho baratangi baradusepara abana barabajyana noneho ubwo sinzi ukuntu nabonye kuri frontiere ya hirya ku Burundi hari umuntu w'umuzungu nari nzi wo muri Croix Rouge ndagenda ndirukanga na mwani nitwa Prudentienne mugende mubwire abantu bo muri Oxfam mubwire umugabo wanjye ko nkiriho mubwire ko ndi Butare nkiriho noneho ubwo bahita bashikanuza nyine baranjyana ngo ndabwire icy'abazungu noneho uwo mugabo aragenda juste yaragiye ahita agera i Burundi abwira abantu bo muri Oxfam kuko umugabo wanjye ibyo byabaye byose yari ari muri Angola yari yagiye gukora muri Angola nk'amezi abiri gutyo noneho aravuga ati avayo ajya gushakisha ubwo yari ari za Burundi za Uganda ari mazerera ashaka ukuntu yaza mu gihugu yarabibuze so ubwo noneho baratushyize kuri bari abo bishi baravuze ngo baratwica noneho wa muzungu aragaruka ati mwamaze kutubwira ko twaje hano mutubwira ko nta bantu mwica none aba bantu ni abagore benshi murabona ko ari abagore n'aba bagabo babiri muramutse mujya murimo muravuga ngo murabe twatumaze kubabwira ngo bavuze ko batungiye ugunya mu kanyaga ati murice aba bantu ati turahita duhamagara Loni turahamagara international community yose tubabwire ko murabishi murimo mwica n'abagore ati mubajyane mubashyire muri ecole sociale ku Karubanda niho dushaka gufungura ikigo cyo kuzana amabana noneho tuzabasangayo tuzajye tubaha akazi bajye barera abana badufasha abana ariko nkibica ubwo noneho byageze nijoro mene baraburaburwa prefara tujyana baravuga ati nimubashyire mu modoka badushyize muri bus batujyanye ku Karubanda noneho tugeze ku Karubanda muri ecole sociale dusanga harafunze ngo tudashobora kubona ifunguzo ngo tujyemo noneho turara muri bus nko mu masaa tanu z'amanywa tugiye kubona tubona umuntu witwaga Nteziryayo wari umusirikare yari prefe ari banamugize prefe aje yariye Karungu araza aratwitegereza yifata kuri ngo mwankotanye imwe mwanyenzi ngo mwavuye muri CND ngo bisi yacu nayo ngo mwayigize CND ngo mwavuye muri CND ngo none ngo mwaje no kwigarura bisi yacu ngo nimuve muri iyo bisi ngo muze ngo mumbwire abariho ngo none ngo tubureye tubohereze ubwo yari kumwe nyine n'abishi baje nyine kugira ngo abatoranya abahite babajyana babice so yaratujyanye adushyira ku murongo ahantu mu nzu nyine bamaze gufungura aho kuri iryo shuri nyine ubwo yarajeje gufungura nyine ishuri noneho adushyira ku murongo gye n'uwo mudamu aravuga ati ndamubwira nti gye navuye i Kigali ariko iwacu ni Butare narangije no kwemera nyine ati wowe ati noneho ati nimba wari umunyakigali usubireyo ugende n'amaguru ujye i Butare ugisubira i Kigali n'amaguru ugende i Butare abwira uwo mukobwa ati wowe jya mu nkambi z'imubumbano abantu bose nyine bari abatutsi batari bafite n'ibyangombwa yarababonaga ahita bayohereza mu ababwira ngo jya aha n'aha ariko afatamo abandi bagore bari baje nabo ngo ari abahutukazi bari bavuye i Kigali nyine bahunga intambara noneho arababwira ngo mwebwe harimo n'abagore b'abasirikare bake nabo bari bashoboye kujya muri iyo bisi nyine ngo bagende i Burundi arahabwira ati mwebwe nimuguma aho muri bashiki bacu muguma aha muzajya mudufasha no kwakira bariya bana aba bazungu mukorane n'abazungu namwe mwige no gukorana n'abazungu nuko ubwo noneho twebwe mu gihe barimo nyine badusunika ngo nitugende abishi bahagaze hariya nibwo hari ibintu Imana ikora ukayorwa ukuntu ibibaye nagiye kubona ko kanya duhagaze aho ngaho ngiye kubona mbona ba bazungu muri Terre des Hommes bahagaze iruhande rwacu abantu bamanutse mu ijuru bavuye ko tutigeze tubabona baza biti ati bite ko mbona mutameze neza ati baratwirukanye hano ngo nitugende ngo ntige banyohereje i Kigali n'amaguru bamwohereje kujya mu nkambi y'intuza ariko dore n'abishi bahagaze hariya bagiye kutwica tugiye gupfa turabona ko bagiye kutwica aba ati ya papa ati ni mu gipfuye twaje arabwira prefati aba bantu mubajyanye hehe ko nababwiye ko mubagumisha ubwo nyine prefe yarabwira bwereye aragenda ngo imana zabo ngo ntizijya ziba hamwe ngo dore ngo ari juju tariko aragenda ubwo noneho
abo batabaye nabo ndabashimiye kandi abazungu batubwiye muguma aha ngaha mujye muguma ahandi muzagira ahandi hantu mujya ko nimusohoka muri iki kigo bazabica kugeza igihenda tuzabona ukuntu namwe tubatwara mujye mudufasha abantu baduha nyine akazi ko kwakira abana bo bazanye tukajya tubabafasha noneho ubwo ariko iryo joro ikintu ntakubwiye ubwo batuzaniye nyine za porridge bazana imiceri n'ibiki mu kintu bazanyemo ntazibagirwa nariye na batuzaniye amata n'icyayi ibyo mu bintu nari narakumbuye numva ngo umutima warumye muri iryo joro nanyweye icyayi ndavuga nawe none icyo cyayi cyakuvuye neza cyaguye neza cyane cyarimo amata ndakinywa ngikumbuye abana ibindi byose birorera byibura ninapfa nanyweye icyayi nari ngikumbuye njye rero nibuka ubwa mbere turya ibiryo byo normali abazungu bari badukuye muri Congo muri Uganda ubwa mbere turya twese twararutse kubera ibiryo byaratunaniye noneho ahubwo twabanje kubireba gusa tukajya tubireba wapi nta byatunaniye noneho ariko noneho uwagerageje wese nyine nubwo byari ibiryo bimeze neza ariko nta na kimwe twasigaranye ye natwe iryo joro nyine baratugaburiye imiceri n'amaporici n'ibikiya byose ariko mu kintu nafashe ibiryo sinabikozeho nanyweye icyayi nanyweye icyayi numva ndijuse hani pu ubwo noneho twagumye aho tukajya nyine ariko marerezoma wa mukobwa yaje gukomatana n'umusirikare akajya aza kumureba bakajyana muri dorotwari nyine aho twaryamaga noneho baza kubona muvumbura bamenya ko wa mukobwa yari inkotanyi yari afite n'indangamuntu inkotanyi ngo zari zaramuhaye baramuvumbura naho bamenya yuko ari inshuti y'uwo musirikare mbese sitori ni ndende hagati y'aho baza kumukura mu nzu we n'uwo musirikare barabica nanjye baransohora ngo bajye kunyica ko bari bazi ko ngo nanjye ngo nawe muri kumwe kuko niwe wari twari kumwe ngo nanjye ndi inkotanyi ngo we ngo twanamenye ko ngo nawe ufungura umugabo wari umuzungu ngo duha amafaranga nti nta mafaranga afite nimushaka dusubire i Kigali nabaga i Kigali anzaho nayashyize njye kuyabaha umusirikare aramfata nkubita ashyira imbunda mu gutwi ngo ngiye kuguturitsa ngo nawe ugende nimutamama nta mafaranga afite niwashaka unyice ubwo bageze aho nyine baravuga ati harimo noneho ubwo hari harajemo n'abakozi ba Croix Rouge nari mbazi bavuga ngo uwo mugore mureke ngo abazungu ngo afite umugabo ngo w'umuzungu ngo banamenye ko ari hano ngo batazatumerera nabi barandeka noneho subira mu nzu ariko hashize iminsi ibiri ba bazungu bagaruka noneho bataje gufata abana ariko bazanye n'umugabo wanjye aje kumfata bararaho ku buryo twaraye yaraye mu basisikira ariko noneho ku buryo abishi baraye bazenga bashaka kunyica ngo nawe bamwice nabyo ni inkuru ndende so ariko twashoboye kuhava prefe araduherekeza badushyira mu modoka ubwo kwari kuri 26 ndumva ari 26 gutyo z'ukwa munani oya munani z'ukwa gatandatu nako z'ukwa gatandatu nibwo badushyize modoka baratujyana prefe araduherekeza n'abasirikare tunyura harya za butari nyine za gishamvu ariko ndakubwira abaturage bari barakabambye bafite amacumu n'inze ku buryo bahagaritse iyo modoka bashaka kunkuramo ngo banyice noneho prefe aravuga ati uwo muntu ni umuntu wacu mwimurebe uko ameze ntimukavuge ko abahutu bose bagomba gusa uko musa uyu muntu ni umuhutukazi arimara kubera ko azi n'igifaransa n'ikinyarwanda arimo aragenda asobanurira abantu bazungu ababwira situwasiyo ya hano uko bimeze ni mumureke n'uwacu ubwo abasirikare bari imbere natwe n'abandi bari inyuma twe turi hagati so ubwo twaragiye tugeze ku Kanyaru umugabo wanjye na prefe nyine n'uwo wo muri Terre des Hommes barasigara bajya ngo kumugurira byeri banamushimira njye nahise niruka n'uwo nari ndi kumwe n'umuzungukazi w'umutariyani avuga ati ngwino twirukanga tubasige hariya twiruke twarambutse kuri fortier y'Akanyaru twiruka turambuka tujya hakurya hari abasirikare b'abarundi n'abantu bo muri Oxfam bari bategereje baje kunyakira abasirikare b'abarundi bakoma amashyi barishima ati ngwino urakaze neza uje mu mahoro nuko ndagenda ndicara baza kuhadusanga tuva i Burundi ku buryo wanavuye i Burundi nyine nibwo hashize iminsi mikeya FPR ifata igihugu kugera ku buryo abana nari nasize i Butare bamwe baje gushaka kubashaka kuri Oxfam bambwira ko
FPR yafashe nyine baba bashoboye kuva mu Rwanda nabo. Ubwo rero nge nagumye Burundi gatoya tuza kuvayo tujya muri Kenya tujya muri vacances noneho mu kwezi kwa munani kujya kura kwa karindwi kujya gushira nyine FPR yarafashe ubutegetsi nibwo umugabo wanjye bamubwiye ati noneho twagombaga guhita tuza mu Bwongereza bavuga ati subira mu Rwanda ujye gushaka abakozi ba Oxfam noneho naye ndaprofita nti ubwo noneho dusubirane yo nzagende ndebe ko hari uwanjye warokotse ubwo navuye twanyuze Uganda tuhagumaga iminsi mikeya ariko noneho fata ngeze Uganda ndagura mascara amasabune ibintu byose mvuga ko ndi bubone mama ndi mukubaye ariko ikintu ntabwo nari ngiye kukubaza nyine ubwo ndumva bigezeho ntari akantu ntashoboye kukubwira njya kuva i Butare umunsi navuye i Butare mama na tante baje kundeba basanze muri social umunsi twahava babonana turababona n'umugabo wanjye tugiye mama aravuga ati bari barambwiye ko bakwishe atari ko nje kwa tante atambwira ko wari uri hano ati none twatuje kukura ati Imana ishimwe ko muri uriho atari ko twe batumereye nabigena mukuru wanjye ubwo nyine navuye mu Rwanda wa tante wagucumbiki mucumbiki ari mama ari na tante uwo munsi narababonye njye bari ku buryo wansezi atugenda amahoro ariko twebwe ntusinzi kuzadusanga komeza rero ngo ufashe amasukari ubwo rero mvuye ndarinzi nyine ko mama kiriho mfashe amasukari amasabune utuntu twose nyine umuntu abakeneye ubwo ngiye mvuga nti ngiye gushaka mama turagiye umugabo wanjye twamaze iminsi itatu yarimo ashakisha abantu nyine yagiye za goma ku munsi wa kane nibwo twagiye twafashe inzira ya Butare Corode nkubwire kujya inzira y'i Butare na Gitarama byari ibintu biteye ubwoba urumva byari mu matariki nk'atatu kwa munani agitwaye nk'amatariki nk'atatu atanu gutyo twagiye mu nzira ikintu wahuraga n'imbwa muhanda Butare na Gitarama wahuraga n'imbwa n'injangwe zambukiranye imihanda ziruka iminuko y'abapfu ari gusanga hanuka umuturage yakubona yinjiye nko munsi na agahita yirukanka kongera akanyegera so rero twaragiye tugeze Butare tujya ahantu mu nkambi nyine bari barafashe abantu abo basanze mu ngo abatarashoboye gunga bari barafashe babashyira mu nkambi noneho ko tuba ati mujye mu nkambi yo kuka Butare ati ubureye ko hari iwanyu baba bari turagenda tukagenda tugeze ahantu tanki yabaga hari mu matongo twahabo hari abantu b'abasirikare bari barigabiye amazu yabo noneho tugeze ahantu mu irango nibwo nagiye ati mpasanga abantu nyine b'iwacu bavuye bari barakoranyirije aho mu irango n'abandi barigaruriye amazu y'abantu bo mu irango baranga mbona umuntu nari nzi ndangana nta mama nta mukuru wanjye nta musaza wanjye ati ikintu twamenye musaza wawe tuyigeze kuza hano mu irango atari ko ntiyagarutse atari ko agomba kuba ariho atari ko icyo tuzi nuko mama wawe na mukuru wawe bo bishwe n'inkotanyi ati kuko nazo zarajwe zishyikiriye zikica nako barokotse intera nako abicanyi baba extremiste b'abahutu yebwo nyine wacu mama nakubwiye ko tujya kuva mu rugo nyine twagiye mu gihuru turubye inama ko tugomba kugenda dutandukanye mama we yageze aho no mukuru wanjye ajyana n'abuzukuru bandi bagenda ngo bagiye Burundi ku buryo yaragiye abana bari kumwe barabica bashyira muri icyo cyamwakizi noneho mama we aravuga ati tu ati doraho nirukiye ati 59 barasenye ati 63 na 73 rwo badukore ndaruza ati ndagiye bashaka nanjye banje ubwo yaragiye asanga nyine inzu batangiye kwisenya araza atangiye none hagiye aravuga ati mwisenye nuza arababuza none haragenda ngo afata ajya ko inka zari mu rugo ajya kuzahirira ibyatsi aje abantu none habona igitero kiraje kiraza gitwaye inka batangiye kumukubita ngo genda ngo ntuzongere no gukoza ngo unzi rugaruka ngo nugarote nawe tuzakwica ubwo yagiye urwo aterera agasozi abona nyine abantu buriye inzu barimo basenya abandi batwara amatungo ye nuko aragenda ku buryo n'abo bishi bamusangaga iwabo bakajya kumukubita bavuga ngo ntibabonye amafaranga n'imyenda yajyaga yirirwa yikinanguramo n'amafaranga ngo umukwe muzungu yamuhaga so ubwo rero nyine yari yararokotse urwo rw'abahutu ba extremist na mukuru wanjye ubwo yaje kuhamusanga baramutemye ariko akana ke barakamwambaye barakishe n'utundi tuzengeneza bari kumwe baratwishe amusanga aho nuko ubwo bari baramutemye nyine afite ibikomere ubwo rero nibwo
twagarutse nyine arakubwiye ati mama wawe na tante bishwe n'inkotanyi. Barambwiye ati barishwe, ati mujye mu nkambi y'ahantu ikibirizi kuri komine y'iwanyu, ati ubaze amakuru, hari abandi bantu bahari, ati nibo babikubwira neza. Ubwo rero twaragiye dutwara imodoka nyine turakomeza tujya ikibirizi iwacu. Tuhageze abantu bari banze nyine baratangira, haba harimo abagabo babiri n'abagore nyine bari banze, ati bari bashorewe n'inkotanyi ngo bavuye gukwasa ahantu inkwi. None arambwiye ati ati bite, ati nyoko bamwe, ati inkotanyi zaramwishe. Ariko ubwo babitubwiraga ati natwe abagabo barabajyanye, babitubwira ngo tugende hari dutange mesaje tubabwire ibimwe bihabera. Bambwira ibintu byinshi cyane, bambwira ukuntu ati inkotanyi zaraje zirarimbura ku musozi, ati zishe nyoko, ati zishe mukuru wawe, ati na tante wawe na kandi kana bari kumwe, ati ku muhanda hose. Bambwira amazina y'abantu atuwo basanze mu rugo baramwishe, ati badukoreye ikintu cyo kutubwira ngo dukore umunsi mukuru w'umuganura, ati ku buryo abantu biriwe nyine basabana banywa ibigage, bari bazi ko ari ikintu bakoze kugira ngo abantu bagume mu rugo. Ati baraza uwo bashyikire baramwica, ati bambutse bagize ahantu nko muri kilometero cumi aho marume yari atuye, ahantu bitaga Imyangashuro, ati nawe baramusanze, ati baragenda baramwica, ati bica umugore n'abana babo bose barabarangije. Ubwo noneho igihe abo bantu bakibimbwira, aba izo nkotanyi zirakabamba, wabonaga ari n'utuntu tw'udusoresore twanasinze bafite imbona, ngo mwambwamwe, ngo muravuga ko twica ahantu, ngo abo bantu ngo ntabwo twica ahantu bazima, ngo twica interahamwe. Ubwo nyine nibwo natangiye noneho amarira arisuka ndarira, n'umugabo wanjye arababara cyane. Ati ko mabishe abo bantu, ati abo bantu barabicira iki ko tuzi noneho ko inkotanyi zari abantu bazima baticana? Ubwo ntangiye kurira inkotanyi, ati ati washyana we urya akagore, ati uririza se wiriza iki, ngo nyoko baramwishe, ngo twamwishe kuko ari interahamwe, ngo nawe uri interahamwe, ngo dore n'uwo muzungu, ngo n'uwo mugabo wawe umuzungu, ngo n'umufaransa, ngo nta n'ubwo mwagombye kuba muri hano, ngo izi mbwa nabo zo zirimo zibabwira ibi bintu, ngo nibwo zihorera. Baratangiye batangiye gushariza imbunda, twahise tujya mu modoka turiruka, badukurikira. Twari dufite Land Rover, bo bafite kamyoneti kabine, turiruka nkabara, bagenda baturasaho ariko ntibadushyikira. Ubwo naje kumenya amakuru ko abo bagabo babitubwiye bahise bagenda bakabicana. Ubwo narahavuye tujya i Kigali, amarira nayihanagwe nyine, ko nzi ko nta muntu wasigaye n'umwe, musaza wanjye sinanashoboye kumubona. Ubwo twaje kugenda nyine tujya muri Kenya, tusubirayo noneho tuza hano mu Bwongereza. Hanyuma naje twaje kujya muri Angola nyine, umugabo wanjye bamuhaye akazi ko kuba director ajwe muri Oxfam muri Angola. Tugomba kujya muri hari mu kwa 11 nyine 1994. Noneho tugiye kubona, twumva telefone y'umuntu nyine wakoraga muri Oxfam waruzi, musaza wanjye atubwira ati musaza wawe twaramubonye ariho. Baranamuhaye n'akazi ahantu ku Gikongoro, aho bari bafite ibiro nyine bya emergency. Nuko turagenda turamubona. Noneho njyewe twagiye inama n'umugabo we ko akomeza akajya muri Angola, noneho ngiye nkanyura mu Rwanda. Njye nanyuze mu Rwanda nyine mbere yo kujya muri Angola, ariko ndakubwira nageze kuri aeroport, inkotanyi ikintu zambwiraga we warokotse ute, iwanyu hasigaye bangahe, ntihasigaye musaza wanjye nje kumureba. None si pasiporo ko tubona, turabona ko ufite pasiporo y'i Burundi, nta kuntu waba utari interahamwe kandi urafashe pasiporo y'i Burundi. Noneho bivuga ko uwagiye i Burundi akabona ipasiporo wese yari interahamwe, uri uzabanza ugenda uhinduza ipasiporo. Nagumye mu nk'amasaha angahe ku buryo n'abantu bari baje kumfata muri Oxfam babanje guhangayika. So ubwo nza gusohoka njya kujya nkigerayo nyine hanze nyine, nibwo nagiye guhinduza pasiporo kuri imigirasiyo ku Kacyiru, sangayo umwana w'imfura icyo gihe wategekaga imigirasiyo, ndabimubwira ntibambwiye ko mpinduza pasiporo ko nayifatiye i Burundi ko ngo ndi interahamwe. Ati ariko mada, ati umuntu wakubwiye ibyo bintu koko si umusazi? Ati ubuse ko wabona pasiporo tutarashyiraho pasiporo nshya, ko wabona ufite pasiporo irimo vize muri Angola, uragira ngo noneho bakubuze no kwigira muri Angola? Ati fata pasiporo yawe wigendere, uzongera kukubuza dore telefone yanjye uzahita umpamagara. So ubwo naragiye nyine, ubwo nagiye noneho ndagenda mbona musaza wanjye, dusubira ndamushaka, tuza gusanga abantu basirikare baradufasha batujyana ku isambu.
tugeze ku isambu nyine tusanga nyine inzu zose twari twujuje nk'amazu mashya nk'abiri ku mbuga nyine twasanga barashenye ku baturanyi bacu aho tunyuze tugasanga amatafari yacu barayafashe n'ufite inzu y'ibyatsi akayafata akayasasa imbere y'umuryango iwe n'inzugi barafashe barajyana batera ku nzu zabo nyine byari ibintu biteye ubwoba cyane ubwo nahise njyewe mpava nongeye gusubira mu Rwanda musaza wanjye ndamusiga nyine yisigarira mu byo yari arimo nongeye gusubira mu Rwanda 95 ubwo musaza wanjye yampamagaraga ambwira ko yabonye aho mama bari baramujugunye na mukuru wanjye ko baragiye babica bajugunya ahantu hamwe abantu babarenzaho dutaka nuko aragenda arabafata araboza bashyira mu masanduku imperuka 95 ubwo hari nko mu kwezi kwa 10 turagenda turabashyingura nibwo mperuka no mu Rwanda kuko nyuma yaho ibyagiye biba byashubije kuba mu Rwanda byashubije gusubira mu Rwanda nuko jyewe naje hano maze kugera hano mu Bwongereza naje kwa 96 98 nibwo natangiye kubona abantu nyine banshakisha bambwira ko ndi umucika cumu nzajya nza kuvuga amastory nyine uko intera haba hutu banyishiye banyishe bagize gute nabana ariko nza kubabwira nti mama yishwe n'inkotanyi nawe wari warasirokotse na mukuru wanjye warokotse yishwe n'inkotanyi ati ibyo ntukabivuge ati bariya ntibabishakaga mbese bagashaka ko ntabivuga nabane noneho ikintu twakora na bumwe n'ubwiyunge tukavuga uko twese byatugendekeye hari abantu bababaye umuntu avuge story ye mureke abantu bavuge dukore umwe n'ubwiyunge tubabarirane kuko nimukomeza gucecekesha abantu bizaba ari ibintu bibi cyane so nibwo natangiye nshyiraho umuryango nibwo bamereye nabi ariko na n'ubu nzajya mvuga ari inkotanyi zimbuza kuvuga ibyo nabayemo nuko banjye bapfuye ari izo ari abo bishi ba extremist b'abahutu nabiyo mvuza aravuga ati ntukavuge ko ari abahutu none se mvuga bo ntabonye ntibakambwira ngo nimvuge interahamwe kuko interahamwe ntazabaga iwacu abaje kutwica n'abantu bitaga abahutu babo ngo barice abatutsi babamareho n'inkotanyi zitazabasanga ngo bakiriho ngo nabo ngo baje kubica nge niyo story yanjye niko narokotse niko byagenze njyewe rero ndagushimira cyane ko uvuga histori yawe inkuru yawe ibyo wabayemo uko ubizi uko byabaye udashyizemo filtre ngo utangire ubihindure kubera ko ni nacyo kintu burya kuri njyewe mbona gituma abicanyi bakomeza kwihisha yes aribo bagenda bemye noneho abo ba victimije bagashaka ko twebwe tugenda twunamye tutavuga ubu Claude abishi bariyunze biyungira hejuru y'aba victime aba victime yaba umuhutu mu victime yaba umututsi mu victime baraducecekesheje noneho baba tugendera hejuru bariyunga reba Kagame abahutu yarimo barwarakabije bande bahaya akazi nibo batuha ubumwe n'ubwiyunge nibo batubwira ibyo tugomba gukora Kizito w'umu victime baramwishe umututsi wese uvuze uko byagenze uvuze ati mureke twiyunge tuvugishije ukuri baramwica ariko noneho bariyunze hagati y'intera hamwe n'izo abo bita intera hamwe gye nta niti intera hamwe aba extremiste b'abahutu n'aba extremiste b'abatutsi bo muri nuza muri FPR bariyunze bwa bariyunze tugomba guceceka twe tugomba guceceka uranabibona hari nk'abantu bazwiho kuba barisha abantu nka bariya bakigurube bo mu buntuza mu Bubiligi n'abitwa ba camarade n'iki ubona basubiye mu Rwanda bari kumwe n'abayibingira n'abari bandi bose nyine bakomeye bo mu Rwanda ibyo bariyunze njyewe icyo nkunze icyo nshimira ubu ngubu ni nacyo nkundira technology aho igeze yatumye abantu bamenyana aba bantu bashaka kuvuga ngo ntiduhuje amateka ariko twese amateka turayahuje yes noneho aba extremiste nk'abo ngabo bashaka kuvuga ati ntuvuge iby'abahutu babicanye cyangwa ntuvuge iby'abatutsi babicanye abo ngabo nabo basigaye noneho aribo batangiye kwihisha kubera ko bazi ko ibyo bavuga atari bizima nubwo babimazeho imyaka 25 hafi 26 bashaka kubihengeka noneho amajwi y'abantu rero bavuga histoire zabo noneho uko zimeze uko zabaye nubwo batwita ngo turi ba fake survivor ariko ngo ba fake survivor ngo ba genocide deniers ibiki hari umuntu yarutse kumbwa wa ishti yanjye
ngo ari mashaka kunyura ambira urabona basa nkaho baroza abantu arashaka ngo rwose ngo watashye rwose umuntu twari shuti magara ati no no abyumvise ko mubwiye nti yewe nanyuze muri rwinshi ntabwo ari we wenyine uje kumbwira ngo ntahe nageze naho mpigwa nshaka kwicwa naho ngeze hano ndarusimbuka ubu ngubu sibwo wanjyana ngo mbeho amahoro hari na bene wacu banangiye ingenzi ngo ntahe ariko kubona kubera ibyo nanyuzemo nta kizere mfite ko ntagenda ngo nice no nanjye ngo kubona ko mwirirwa ngo mupfobye genocide ndabona wowe uvuga ko dupfobya genocide uva he uturuka he nta soni dupfobya genocide twarokotse nta soni ufite urabona babriya batuma ngo bajye gucyura abantu wagira ngo babanza kubashyiramo amarozi ujye uvuga umuntu ngo arapfobya genocide yarokotse kuko atavuga uko adasubiramo story wowe uko ubishaka njye sinshaka umuntu umbwira ngo nimvuga story uko abishaka ndavuga story uko nayibonye hari n'abantu nigeze gukora ikiganiro kuri radio Semana vugamo ibyo ngibyo nk'uko nabisubimo abasirikare bandindira Imana n'iki nako bazaga gukora mantuze ngo wavuze ndindira Imana none se nini yari ahari se wakoraga ayo manama ndeke kubivuga kandi narabibonye ubona abaturage baraza bakabitubwira aho twari twihishe none se ndeke kuvuga ko ari abaho njye kuvuga interahamwe ngo nizo zaje kunyicira ko nta nterahamwe zabaga iwacu ndavuga izi niyo mpamvu ubivuga ngo urimo ngo urakomeretsa abahutu abahutu barahari bazima bazima b'inyangamugayo babwiye ngo muri abahutu nimujye kwica abatutsi bakagenda bakica abo bantu rero ni nacyo kintu burya niba ukomeje umuntu uzi ko nta kintu yakoze akajya gukingira ikibabo abahutu babishi b'intagondwa bumva ko agakomye kose bazajya kwica umututsi cyangwa umututsi w'intagondwa bumva ko agakomye kose azajya kwica umuhutu abo bantu ni bakomeza kudusubiza inyuma abantu bazanye hari ibintu FPR yaje ishyiraho n'abazungu bavuga ngo abantu bose bari interahamwe ngo abishi bose ni interahamwe natwe tujyamo tubyita ngo interahamwe interahamwe urabona ko no mu kuvuga ngenda ntego nkagururamo interahamwe interahamwe ntabwo interahamwe zose abantu ntabwo bose bari mu nterahamwe ntibari mu mutwe w'interahamwe ni no kurenganya interahamwe kuko ni kubeshyera interahamwe za of course zagiyemo nazo zirica ariko ntabwo abantu bose babaye interahamwe ikindi wenda ku batabizi interahamwe nk'uko wabivuze kare wari umutwe w'ishyaka yes kandi ntabwo abantu bose bari mu ishyaka rimwe bagiye kwica oyahubwo n'iby'amashyaka bibaye byahise birangira noneho bitwa abahutu turi abahutu abiri bagavuga ngo abahutu ngo inkotanyi baravugaga ngo inkotanyi zapanze imigambi yo kuza kubica ngo yo kubica ngo nabo ngo ni ngo reka tubice ngo reka tubice ngo na bene wanyu ngo bazasange mwarashize ngo mwarashize ngo ntibazadutegeka ngo ntibazadutegeka ngo mwebwe muzamwaragiye ngo ntitwe ntibazadutegeka niko bivugiraga niko batubwiraga ku musozi aho narindi ibyo bintu rero kugira ngo mvuge ngo nimvuge uko ntabibonye ndabivuga uko mbibonye noneho nubona ko ibintu bibi byakozwe yigire mu isomo amenye ko nihangira kugira n'ikindi kiba nta muntu uzaza amubwira ngo genda ngo uri umuhutu ngo genda wice umututsi cyangwa ngo wowe ngo uri umututsi genda wice umuhutu abantu bamenye ko amakosa yakozwe ashobora no kubabarirwa abazishyira hamwe tuzababarirana ubu ngubu nka FPR yerekanye ko nko kubabarira FPR burya byari byoroshye iyo baterekana ko bo baje kuyibabarira byari byoroshye nkanjye nk'umuntu uko ntekereza jyewe ubwa mbere navugaga of course bariya ni abantu baje bagera mu gihugu bafite n'umujinya babona asanga abantu barapfuye baje nabo bihorera noneho baza bica n'umuntu batamuzi ko kubabarira umuntu w'umuntu w'umuhutu w'umu extremiste waje kunyica duturanye twarabyaranye muri batisimu twari duturanye twaranywere twaranywanye twaragize gute twarahekeranaga twarashyingiranaga twaragiraga gute byari bitoroshye ariko kubera ko uri umuntu wavuga uti nawe ntiyari azi ibyo ari byo reka mubabarire ariko FPR tugiye kujya mu ukavuga uti ndi umuntu kubera n'umujinya kubabara FPR byari byoroshye ariko noneho uko biyerekanye bagakomeza ubwishi na n'ubakibwica noneho berekanye ko nta n'imbabazi z'umuntu bakeneye ahubwo nabo nta n'ubwo bababarira ibyo bashaka ko ari ukumaraho abantu bo bariyerekanye ariko niyo wavuga abo bantu bo abahutu bo bagiye mu bintu bya extremisme no kuba harimo n'ubucucu n'ubujiji bajya mu bintu barijandika biba kwika birarangira
abandi bo bafashe igihe bafahera 90 bagenda bica tunavuga ngo bo nabamarayika twebwe tutabiza abandi bararangije gusufura bari za byumba bagera hono no bagera ni wacu baraza barakukumba ndabyibonera nundi arabibona bagera za Kongo barakukumba n'ubu ngubu ukomye barakubita gafuni so aho rero nyine utubwiye n'amasomo nyine wowe ubonamo wakuyemo nanjye uko mbibona amasomo nuko buri muntu yagombye kuvuga amateka ye uko yayabayemo histoire ye personnelle uko yayibayemo kandi ikemerwa nta bintu byo gukora za filtre ngo ibyemewe ni ibi bitemewe ni ibi ngo nibarangiza noneho ibyo bintu byo kuvangura abazima n'abapfu ngo bikomeze yes niyo mpamvu ngewe mbona ko ni nacyo gituma mu mpamvu ino platform twayifunguye no kugira ngo umunyarwanda wese cyangwa umuntu wese uvuga ikinyarwanda ufite ubuhamya ibyo biri mumwe mu mpamvu nyamukuru ajye aza abivuge bijye mu mateka y'u Rwanda kubera ko ibyo twabayemo ibyo wabayemo ibyo nabayemo n'ibyo abandi benshi babayemo ntabwo umuntu waturutse muri Uganda cyangwa i Burundi cyangwa Kongo cyangwa mu bindi bihugu azaza ngo abyandike ngo abivuge noneho abidutsindagire narangiza yice ababyanze cyangwa se ashake gucecekesha akoresha imbaraga zose zo gucecekesha bakoresha amafaranga bakoresha iterabwoba abantu noneho ikinyoma gikomeze mbese tube mu mateka acuramye agutegeke kubivuga uko abishaka wayo kuvuga ibyo wabonye sa abantu bavuye hanze n'abari mu gihugu nyine ari byo nakubwiraga gye hari n'abahutu nirwa mpangana nabo bavuga ngo uravuga ngo abahutu twarishe gye presidency ivuga ko abahutu bose bishe kishe abo ngabo b'ibicucu nyine b'intagondwa bumvaga ko bagomba kwica umuntu wowe ubonye uratewe ugiye gufata umuntu ngo urabona intambara yabaziye mwese ugiye gufata umuntu ngo agire ibyo apfana n'umuntu uri marwana ashaka ubutegetsi uragiye urishe no abantu umuntu agomba no kubwira muti muri bivume ariko naho turabababariye nimugaruke muri societe mwemere ariko naho mwemere ko ari isomo ikindi burya kiri mu bintu byateye birya bintu byakomeje kuba mu Rwanda n'ibibuno munsi nuko habayeho kudahana abategetsi bakahamagara abaturage ngo bice za 1759 abaturage baramenyera babona ko kwica umututsi byoroshye hari umuhutu wajyaga aduhingira iwacu yajyaga avangwa ariko ngo mu Rwanda ngo yeyeye ngo ari kwino myungu we twe twari abantu nyine dukunda kweza ibintu byinshi ibintu by'ibyungu bazaga kutungira nyine bakabibona ngo ariko ngo arabakino cyungu we ngo gukegeta kino cyungu ngo ni nko guke ngo ni nko guke kuko twakekaga ngo abatutsi 1959 ukumva ari baravuga ibyo bintu ngo twake ngo kino ngunyuzamo ngo umupanga ngo ukawukegeta ngo kumva kirimo kigendamo ngo ukabona ngo ukuntu twakegetaga abatutsi 1959 ngo bya bibiri byabo ngo bitigita n'iki ukumva umuntu arimo ava iyo aza guhanwa kubera ibyo yakoze 1959 uwo muntu no 1994 yari akiriho yakoze ibya mirenge kandi arimo kubyivugira abantu babyumva arimo abivuga none atubwira twega turi na famiye y'abatutsi so habayeho kudahana abantu baramenyera bumva ko n'ubu ngubu FPR yarashyigikiye yumva ko bagomba kwica uwishe ngo yimanitse undi ngo yakubiswe n'imodoka undi wagize umuco wo kudahana ni ukomeza kuzana ubwicanyi ngicyo rero ndakeka uwo nguwo ari wo mwanzuro ko kudahana bigomba kuvaho hari n'ikiganiro ahubwo ubungu ntabwo kirasohoka ariko twateguye kivuga kuri ibyo bintu byo kudahana kigenda muri histoire menya byarahereye aho ngaho umuntu umutumirwa yavuze guhera ku rucunshu kugeza uyu munsi ibyo bintu byo kudahana bigomba kuvaho ariko kugira ngo bivaho ikindi nuko abanyarwanda bagomba gutinyuka nk'umuntu warokotse ubwicanyi bwa FPR akaroko bw'intagondwa z'abahutu aracyatinya iki yewe nimpfa navuze nzi ko neza ikintu cyatumye ngumaho nakubwiye impfu nanyuzemo nkagaruka imana yampagarikiye kugira ngo nzavuge ibyo nabonye
nzabibwire n'urubyiruko kuri rwa mvuga ngo nuko interahamwe ngo interahamwe bana b'urubyiruko ntibazababeshye interahamwe nta hantu zari ziri mu gihugu cyose hishe abagisitremisite b'abahutu bagomba kwigisa lesson ku byo bintu batazongera kubikora n'umuntu w'umuhutu muzima w'inzirakarengane w'umuntu bahutu bazima barahari no mu Rwanda bari bahari yo batanaho abantu nta muntu wararokotse batufashe twamagana abo bishi b'abahutu biyitirira ubwoko bakajya kwica abahutu n'umututsi nawe nabonye kabare hajya havuga ngo twebwe ngo bahagaritse genocide n'abacikacumu ngo turumwe ntaho muhuriye bafite ibyo bakoze niba harimo umuntu wo muri FPR w'inzira karengane w'inyangamugayo naza asanga abandi twamagana bishi ku mugaragaro warabamena amaraso y'abana b'igihugu b'inzira karengane duceceka bakabafata akanyina bakabahutu tw'amafuti ngo mujye guhiga abandi bakabahindura intore bakajya abantu batangira bavuga ibyabo uko byagenze batwica umwe asigara uwa kabiri avuka tuzakomeze tubivuge tubyigishe n'abana bariho ku buryo bazimenyera ukuri ntihazongere kugegera umuntu ingegera yongera kubashora mu bwicanyi ngo bicanye ngo umwe ni umuhutu undi ni umututsi ndumva aricyo navuga nibyo ibyo nibyo nanjye niko mbyemera icyiza nyine chance tugira ni uko noneho ubungubu dufite uburyo bwinshi bwo kugeza iyi message ku banyarwanda benshi no ku bantu benshi n'abatari abanyarwanda bakabyumva bakabimenya kandi ko tudahisha umwicanyi umwanya wose yaba ariho aho ariho hose uwo ari we wese amaraso ni amaraso hari abantu bajya bavuga hari nk'ikintu kijya kimbabaza nk'iyo umuntu avuze kubera agahinda ke umuntu agiye yumva akababara ukundi n'undi akumva akavuga ngo mujye muceceka n'abandi barapfuye iyo mvugo sinyikunda n'abandi barapfuye uvuga abandi barapfuye nigihe nabyishe hari uwabishe si ngomba guceceka ko n'abandi bapfuye nzavuga noneho uvuge akarengane kanjye mvuge uko nishwe nawe uze noneho uvuge dushyira ka kabaro kacu hamwe ariko wimbwira ngo ninceceke ngo hari n'abandi bapfuye no ibyo bintu hari n'abantu b'amashyaka bajya babikoresha kugira ngo bigarurire abahutu babasange cyangwa abatutsi babasange iryo jambo naryo ni ukuryamaganira kure inkotanyi zarishye zica abahutu inzirakarengane intera izo ntuze aba ekisitremisiti b'abahutu barishe bishe abatutsi b'inzirakarengane abo n'abishi babiri bahagaze aho ngaho so nibyo kwibuka rero niyo tuvuga kwibuka jyewe maze no kumva ubundi abantu bose bagombye kwibukwa ariko mu gihe tutarumvikana hagombye kuba inzibutso ebyiri abishwe muri jenoside usibye ko ubungubu FPR yigaruriye kwibukwa kw'abishwe n'aba extremist b'abahutu yabyigaruye abishyize ibyabo bajye bareka abacitse ku icumu bagende ubwabo bibuke bagire n'igihe cyo gutekereza ntawe badigita ibyo bavuga noneho n'abandi bishwe n'inkotanyi bazajye nabo tubashyigikire bazibuke bazakire umunsi wo kwibuka kugeza igihe noneho twe tuzumva ko umunsi tuzawushyira hamwe tukibukira abantu hamwe ari twe ubwacu tubyivugiye kandi mu gihugu imbere nta kuvuga ngo hari abantu nta kuvuga ngo wowe ngo ntukibuke ngo abatutsi ngo bapfuye mu gihe abantu batarashira akaho noneho ngo baniyumve bashobore kuko bafite za nkotanyi zikomeza kubagumisha mu kababaro ntibashobora kwirutuma ngo bavuga ati hari n'abandi bapfuye Kizito we yarashoboye kubishobora nanjye ubwanjye ariko mu gihe abantu batarasobanukirwa batarashobora no kumvikana nitureke iyo minsi yose ibe aba victime bubi kuko aho igihe baboneye kuko ntuzajya kwibuka nta kuntu abantu ba victime b'abahutu bazajya kwibukwa no mu gihugu FPR igihari ikimanipira b'abacikacumu ariko tuzageza igihe noneho ubwacu tuzibaza twishyire hamwe twibukire rimwe ariko nta uje kubidutegeka ngo nitubikore nibyo hari abantu b'aba extremiste iyo uvuze ko abantu bose bagomba kwibukwa baravuga ngo rega ngo ntawababujije kwibuka abanyu ngo mujye mubikora ngo mubikorere iwanyu ngo cyangwa iki no ntabwo ibyo ngibyo ari byo turimo kuvuga turavuga ko officially ku mugaragaro abantu bapfushije abahutu n'abatutsi bose bagomba kwibukwa bakibukwa mu gihugu ku mugaragaro
kandi abapfuye bagahabwa icyubahiro. Icyubahiro. Ibyo ngibyo ntabwo ari negotiable, nta nubwo bagomba kuvuga ngo bagende ngo bashakishe ngo ubundi buryo. No, abantu bose bagomba kwibukwa kandi bakibukwa mu cyubahiro. Bakibukwa mu cyubahiro yaba n'imisi itandukanye. Abantu ubwabo, ubwabo abantu bamara kwishyira hamwe. Ubu ngubu gihari nuko abantu babatandukanyije, umwe bakomeje kumugumisha mu kababaro akamwongeramo n'ibintu. Igihe abantu bazishyira hamwe bazashyiraho umunsi bumve ko bazibukira rimwe yana abana byibuka ku minsi itandukanye, ariko ibuka abantu bose, ibuka abantu bose, nibwo lesson zizaboneka. Kuko nufata umuntu umwe ukamubwira ko ari ugomba kubikunda atibukwa, nibwo wa wundi yumva ko afite uburenganzira bwo kuzagenda akicundi. Nibyo. So, ibi bintu ni urwango barimo kuzana. Reba bahitanye Kizito washaka ko abantu bose bubukwa. Reba jyewe bampejeje hanze washaka ko abantu bose bubuka, twishyira hamwe bakora uko bashoboye nyine. Ariko mu gihe tugihumeka twe dufite amahirwe. Nagerageje kwicwa nicishijwe amaroji, nicishijwe iki, ariko ndacyariho, ndacyanavuga, nzakomeza mbivuge. Ari abo ngabo ba extremiste b'abahutu bajya bababara bababare, noneho bigiremo isomo. Ari na FPR nayo ijya ibabara yigiremo isomo. Ibyo nzavuga, ibyo mvuga, numva ko jyewe fasha urubyiruko rurimo, rubyiruko uno munsi ruzima rushaka kumva ko bagomba kureba icyiza kiri imbere, aho gukomeza gushukwa n'ababashyize mu bwicanyi, n'ababarisha, n'abarya amaraso ya bene wabo, bashyira ubuhanga hariya ngo barimo baribuka bazahambe n'abariya bantu dayeri bacu birirwa banitse ku gasozi. Icyo kintu tugomba nacyo kuzakigarukaho, ariko wenda tuzakivuga ubundi. Ibintu byo gushyingura abantu bakareka no gushyira amagufa y'abantu bacu ku mugaragaro gusa, wenda reka dusoreze aha, kuko iki kiganiro dushobora kukiganira umunsi wose. Kirekire n'ibirebire hari byinshi umuntu ashobora. Tuzagaruka kuri aya masomo mu kindi kiganiro. Ariko tugomba no gukomeza iyo projet yo kwibuka bose. Yes, bagomba kwibukwa. Kutabibuka ni ukwibagirwa nyine, birimo kwibagirwa. Nabo ubwabo barabyivugira ati ntabwo tugomba kwibuka kugira ngo tutazibagirwa. Tugomba kubabarira ariko ntugomba kwibagirwa. So ntabwo rero nibyo wajya bambwira ngo wowe ngo uvuga ko wababariye, ngo ari kuvuga ngo ibyabaye. None se nibagirwa ibyambayeho, nibajye bareka mbabwira n'icyatumye mvuga kubabarira. Nuko nababariye ibyambayeho, nuko nababariye ibyo nabonye, ntabwo najya kubabara ibyo ntabonye. Nibyo. None se n'ubundi urabyara, iyo ubyaye ntabwo uba ugitwite. Yes. Ariko wibagirwa ko wigeze gutwita. Yes. Ibyo bintu rero babyibagirwe. Ibyo byo kuvuga ngo interahamwe jyewe ntazo nigeze mbona iwacu, nta n'interahamwe zari zihari. Bajye bamenya ko abantu bishwe n'aba extremiste b'abahutu babamagane, bababwire ko n'ubaboneye azajya ababwira ati nusubira no kungaruraho icyo gitekerezo tuzabonana. Undi namenya ko yishwe n'inkotanyi z'aba extremiste, inkotanyi nzima nayo izavemo yamagana uwo bishe. Tubamaganira icyarimwe, noneho tuzishyira hamwe nk'abantu bazima. Icyo gihe tuzabona kubabarira abishe, kuko n'igihe abantu bazima tutarishyira hamwe ntabwo tuzabona n'uko tubabarira abo bishe. Ndagushimiye rero cyane Prudentienne, ubutwari wakomeje kugaragaza. Uri no mu bantu ba mbere bafunguye imiryango ivuga iti reka bino bintu tubivuge ku mugaragaro, kuko burya hari abantu benshi iyo bagitangira cyangwa bakibona ibi bintu bibwira ko wenda bitangiye uyu munsi. Wowe imyaka 20 irarenze, kandi njyewe mbona imbuto z'ibintu wagiye ukora n'abandi mwagiye mufatanya zirimo kugenda zigaragara, kubera ko abantu noneho cyane cyane generasiyo ya Kizito imaze gukura nyine kugeza aho bamaze kugira independence yabo mu bitekerezo. Biragaragara ko ibyo bintu batakigendera muri iyo mirongo yo kubabwira ngo kora gutya ngo kora gutya kora gutya. Aya ahubwo ubugeye narishimye, ahubwo niyo mpamvu ubona ntakiri na active cyane, kuko ibyo nashakaga nabigeragaho nabigezeho. Icyo nashaka ni uko umuntu wese agomba kugira uburenganzira bwo kuvuga story ye. Ubu basigaye babivuga ntagombye no gukoresha amanama, basigaye babivuga babinyujije no kuri channel ya banyujije no kuri channel z'abandi. Ubuge nararuhutse, ibyo natangiye nabigezeho. Ndagushimiye rero cyane. Urakoze cyane rero kongera kumpa ijambo, kandi ukomeze nawe. Akazi ukora rwose ni akazi keza abantu twagombye gushyigikira. Imana iguhe umugisha. Murakoze cyane. Ndagushimiye Jimmy, abakurikiye iki kiganiro, abafite ku manywa mwirirwe, abafite nimugoroba muramuke. Murakoze ngaho.
cyane.